Salut! Yo! Voyons. Salut! Salut! Yo! Akuna, tu veux pas me garer, tiens? Eh? Voyons. What if we achieve? What if we achieve? Nese sukari ni nyanguri sukari muri urugo isukari waguze tumaze icyumwe ariyo dukoresha irobo urumva yamara ibyumweru bingana ako ari nayirikaze none se nese yamaraga iminsi ingahe yamaraga iminsi itanu hanyuma none se isi wa karindwi irobo we wayi mu cyumweru ni iminsi ingahe umva ubwire afazari ntabwo ari ngombwa yuko uza gutegura ibintu uzi ko umuntu atabasha no gushyira mu gifu I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ananjye ntabwo nakwirenganya ntakumba ntagize se turaburaye ngaho kubwirirwa ibyibuze cyayi isukari ni ikibazo mana mbigenze ne kwe iyo ababyeyi bacu baba bakiriho ntabwo biba byaragenze gutya gusa ariko ngize igitekerezo mushiki wanjye n'umukobwa mwiza kandi nkaba mbona abashuti banjye b'abakobwa babayeho neza afite n'amafaranga we kuki ubundi atakora nk'ibyabo kugira ngo tubone amaramuko azi ko ari byo kanze nkwereke mbonye ahubwo gahunda izajya ituma tubaho neza tunarya kanze mupropose mbwire yuko akazi tugiye gutangira gukora yuko ubwiza bwe yabukoresha akavanamo amafaranga aho ngaho kabisa aho ubundi shale shale vayano mubwire ubundi shale natuganira nese ko umuntu abirakaje kandi ubundi ibintu mba nkubwira si byo
Nimbyo se njye urumva amafaranga nazanye. Njye ngibyo tubyihurira, ndibyo tubyihurira ndabyumva. Ko nubundi wende nagaruka mbere byabibayeho. Okay, basi mbabarira, sibyo se? Akunda hari ikintu cyangwa tuganireho. Sinzi urabona kweri ko nanjye nta kazi mfite. Kandi ikibazo kuba byukutegura icyayi kidafite isukari cyangwa se nta mugati nanjye sisi sinagara uruhare rwanjye. Ariko impamvu mba nkubwira kuri akuntu nawe niba uzi ko nta sukari ihari nyine ijye umenye ko ntayo ihari none twe kwirwa tunabeshya igifu. Ndabimenye. None se ubu urabona turi bufata uwuhe mwanzuro w'uko? Ndabizi se ni wowe muhungu mu rugo rero ugomba gushaka icyo gukora. Mbese njye nkuri. Ndenda kutwica kabisa ariko buriya njyewe kuba ko urabizi nk'umuntu mukuru aba afite ibintu byinshi agenda atekereza. Agatekereje kandi njye mu mutwe kandi nuba byaba ari sawa cyane. Ubu urabona njye mba ndi hano nkubwira ibintu aho ugahita wirakaza kandi urabizi neza kugira ngo turye. Hano tunabeho neza, buri unabishaka wabigiramo uruhare ijana ku ijana. Nyine mbwira, hari akazi se wabonye? Wibaza neza akazi kose ni ngombwa ngo umuntu aba akora ku kwezi cyangwa avuga ngo arakajyaho arabyuka mu gitondo akajyaho? Ngambwira. Uri umukobwa kandi urabona urasa neza, uteye neza, uri mwiza. Twakabaye turira byibuza kuri ibyo ngibyo. Hari ahantu zibagura abantu bameze uko uvuze? None se ni hehe? Wenyine ni cyo kintu nshaka kukubwira ngo hari ikintu kinjiye mu mutwe, si byo? Ukazajya uva hano, wowe ugapanga n'umuntu mukabonana, noneho aho akaguha amafaranga nyine nawe ukagenda bya bindi nyine. Noneho ukaza tukabona icyo turya, warangiza nyine n'ibibi byose tukabigura umuntu akava muri ibibazo. Ngewe mba mbishoboye ngena nabikora ariko ikibazo nuko ntize nagenda ngewe urabona namara iki cyangwa natanga iki ntabwo ndi kumva ibintu nkagenda se nkajya ninde muntu uzandeba akampa amafaranga uko yandeba ese ubwo ibyo ntabwo uzi abagabo bari hano hanze wowe kagaburirwa ibisiga abagabo se bagenda bateba bo gukoresha iki ikibazo cyawe nuwe ariko se umva nyine nkubwire reka mbanze nkugire inama bagabo banjye umva nyine nkubwire ureka nkubwire nitwicwa n'inzara ibyo ngibyo ufite ngo ubwiza cyangwa ibyo ngibyo nibabiguhambana no bizabikumara iki wumva nkubwire mugire inama kandi narubwo tuburana nge nakubwiye turabona umva se nkubwire ngiye hari igitekerezo cyanje mu mutwe si byo ngenzeranye n'abatipe b'inshuti zanjye bagabo bafite amafaranga urumva hari ukuntu twe twaza dupanga wowe ukagenda ukabareba then warangiza ukazana amafaranga tukabaho urabyumva ute kandi iki ni igitekerezo kizima kuko kugira ngo umuntu yicwe n'inzara se no kugenda warangiza ugataha ugarutse ugarukanye amafaranga urumva ikiza ari iki nawe bishyire mu bwenge nzaba nakoze ikiza kujya abayami ntabwo ndi kumva nyine icyo kintu nzaba nakoze kujya abamama bafite umwana ngo ukabye nuko igira umwana ngo ukabye uziko niba ndi nkubwira ikintu hano nkabona n'ubundi uratekereza nk'abana nese umukobwa n'umugabo icyo iyo bahuye bakora iki ubona uretse ko nta n'amafaranga wabona y'ubuntu nyine kandi ikibazo cyawe mu mutwe wawe hatekereza nk'abana njye ndakugira inama uburyo twabonamo amafaranga musaza wanjye niwe uri kumbwira amagambo ameze gutyo none se ikibazo kiri hehe burayuzi ko wataye ubwenge nese kamubaze uyobewe ko mfite umuhungu dukundana urumva ibyo bintu ugaruye ibintu nk'ibyo byiriya mbwa kumara iki se ubu ngubu aka kanya nta kintu amariye kuko nawe nta kintu uyimariye ariko dufite imishinga yo kubana njye kamubaze kabagabo ni byo koko burya nyine kuko nyine nta kintu afite nawe ntacyo ufite niyo mpamvu ntacyo muzageraho ntabwo wajya utekereza niba hano ubura isukari noneho ugenda hari ukanabura n'umunyu ubu urumva ubuzima bwawe bwose washaka kubaho gutya jya utekereza nk'abantu bakuru ugenda ahantu uri bukure amafaranga uri burye neza nurangiza nutahe hano duhahe imaze iminsi y'icumi nubwo nta mafaranga afite umutima arankunda icyongeyeho umutima se wowe ko ufite kutawuteguye arakomeza ngo tuwurye nk'uko bagenzi uzi ko uri nzanga wowe reka nkubwire abandi bakobwa urumva abandi bakobwa hano hanze reba baba bafite umugabo umusohokana abafite umugabo w'umudogiteri abafite umugabo ucuruza alimentation abafite umugabo w'umupolisi abafite umugabo nyine ahantu hose mu nzego zose urumva abafite umuntu wese ku buryo umuhari ifite akamugeza ku kabari inshuti ye yo ku kabari imugurira nyine akabaho ko abeshejeho n'ubwenge urukiko ku buryo nkenera aba bagabo bose urukiko nyamara umuntu nuko bakubwira ibintu ntubyumve mbashe
nyumva nyine ariko wikambye agahanga impamvu muri kugura bya bintu no kumukunda urumva reba tumaze iminsi tubwirirwa tukaburara umuntu ageze naho buri isukari sibyo kandi kindi urabona nubwo nta mafaranga imana yaduhaye wenda ababyeyi bacu bakagenda kare ariko dufite ubuzima bwacu buri mu biganza byacu sibyo reba imana yatugiriye yatugiriye neza itwihera ubwiza urumva ha ikimbabaza nuko abandi babukoresha abo bakagira icyo bageraho ariko twebwe urabona nta kintu turi kugeraho pe kandi nanjye nakubwiye abari njye nakabikoze kugira ngo tubone amaramuko cyangwa se tubone uko tubaho nakurabo umukobwa mwiza uteye neza ndetse burya no kuba uri mushiki wanjye ndi proud yabyo ariko uri ibintu byubuza nawe byatugira akamaro nabyo kwicara hano urumva none se ntabona babayeho neza se ari hanze bitunze ese uko kitatekereza neza ngo rero icyo dukora Bravo ubwo rwose ubumba mbuze n'ikintu nako. Wimbwira ngo wabuze icyo uvuga kuko uriya mugabo uri kumbwira ari amafuti y'umugabo uri kumbwira uriya mugabo ni umukene ni umutindi ubwo ntiyambika none azagufata gute none nabyarugire ko umwana. Ntabwo urukundo rukora hano atari amafaranga. Ibyo byo kuvuga ngo umuntu afite umutima mwiza w'uhese. Yes, senge urumva ibyo bintu nabihera. Nyine nanjye rero niyo mpamvu ndi kukubwira ngo wifate umwanzuro. Nese nabihera he namenya ncane. Nese ndakwanga njyewe ndakwanga. Oya. Ntabwo nkwanga. Wowe niyo mpamvu nkubwira ngo tekereza karago ngo nk'inshuro zirenga ebyiri. Utekereza uburyo uyu munsi niba tubyutse nta cyayi twanyweye mu gitondo ejo tuzanywa icyayi cyangwa se tunarye. Ngaho mbwira ibyo byose byo kubona umwuka nsubiza wabona umwuka na utigeze ushyira ikintu mu gifu. Nayo magambo yose yo kumbwira n'uvuga ngo mukundana ntabwo mwakundana mutariye. Rero umva nkuri ku mugabo ndase meza. Njyewe iby'umugabo byo bindekere ndabyikorera sibyo? Wowe icyo uri bukore ni amagahunda niba ari buze hano cyangwa uri bujye kumureba uragenda kumureba. Gusa turi bwumvikane amafaranga nyine natwe yagira ikintu atumarira. Noneho ibintu by'umunsi umwe nta kintu byakwica n'ubundi cyangwa byagungabanyaho ku buzima bwawe. Ugende ubonane nawe ibyo mugirayo nawe ntabwo umwana mu mutwe simbizi biraterwa no kumumvikanye ariko amafaranga yo urakenda ubize amafaranga ari bugwe uze hano duhaye ibintu tufashe kubaho neza nanjye ibyo rega mbishoboye nabikora nese ubu najya he ngiye ariko maze iminsi mbona abandi bashuti banjye bameze neza bagenda mu modoka nziza basa neza amavuta bambara neza sibyo wowe nkundira ngiye mbigukorera urebe yuko birate bimera sawa cyane ariko gihuza rwose tuve muri buno buzima ega nagiye ari ngiye wishimiye kubona utariye umeze na sawa nyine ntabwo ubona umuvandimwe yakugira inama mbi bira byose mbikora kugira ngo turebe ko twabaho sawa si sawa ok kandi noneho muhamagare si mfitemo n'amayinite nakwereka nguze ngaho ugiye mu mirimo ntacyo ndahita nkubwira nanyitaba nese niwe muri bwumvikane nyine none se wowe wamenya mwumvikane iki ngiye turumvikana umute ni wore tugenda arayagura nawe ari make nawe undi we make ya se nangaye arando wari ufite alo baba ni aje bose iko sawa none se amafaranga uri afite wowe ko nakubone bya bintu wambwiraga si wambwiraga yuko ushaka kunywa pasi ngiye ushaka umuzigo oya nakuboneye neza umva umeze fresh kandi kindi urabizi sinaguhitiramo nabi saa hizi nyine aka kanya nyine neza ngiye urumva niko kukubwira iby'ejo ahubwo amafaranga nyine wowe uzi uvuzanye amafaranga neza kumbwira ngo uyu uzi yazanye ntari be uzi yazanye ishusho wari wowe ukuntu twe twavuganyira ibyo wowe nyine 50 nyine sawa wowe urambwira ntari be sawa wewe usijali wowe kuva ngiye turi kumwe uzajya ubona si passe se ushaka umwe uvaho ejo nk'uhundi ariko nyine urumva urarenza abona agafanta nyine kugira ngo nanjye nyine mere neza ese ko wumva nyine mba nkukoreye umuti kandi aba atari ayanjye
Nzaba. Shere. Enda mubwire, enda mubwire. Saba ngo kabango kagabanya imikino aho ngaho. Ifaye hano mubwire. Mubwire. Nana se mubwire. Umva mubwire. Uwa mugaba giye kuza hano aka kanya. Sibyo? Ngenda witegure wambaye imyenda myiza z'ubwira. Nuri saza gutwara wewe usa nabe ko mbonye wowe ugira kujya uzi ko kandi muramubwira ko nabwo njye ugira nkabona ubgara yoyomye kuko ugira vuba. Genda witegure wisige neza ugase wambaye biki. Niyo mpamvu mbonye nyine hari ibintu byinshi utaramenya gusirimuka. Gira. Genda ushyiramo akantu keza then ugire. Urangize ngo ni nawe umu. Ntabwo ari we. Ni mesaje. Genda nyine witegure ariko ntukajye umvugisha amagambo menshi. Munazanaga. Abo se gusanze gutyo urabona uteye apeti. Eh. Akigo ryose wanshizemo ibirungo kare ko naterapeuta. Gira kuvuga abanye amagambo. Afite imodoka? Imwe se. Yego. Imwe. Shagira kuvuga iby'imodoka wibimba. Shaka washyushye wajyane wayane. Hey. Sendambari. Nese. Bra. Yo. Mba. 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 Uko ni sawa? Eh, none se sibyo mbamubwira. Ntabwo kantu ni sawa rwose. Ngo. Nanesege. Ngo utangiye kunshimisha igashyiraho nese. Zana nkwereke. Ngo niba cyane nkwereke ngukorera umusatsi wa ya. Ibirike. Zana nkwereke. Aka gasuku dusukana. Sibyo mbamubwira. Tu cyacyo cyawe sawa cyane kingaje ngo guki titeka. Zema gatundo ndakinayitera mu kanya. Ngakinawe. Sarike. Tuza ariko. I'm going to go to the house. Ikiraro ni mafunda amazuru uri ko nabonye babigenza. Hari igihe ikintu mushaka mugiye kubonana icyo cyaba kimeze nk'ingagi. Ntacyo uzi se? Ndamuzi ariko ufite amafaranga iyo yaba ari ingagi asa. Kandi ushaka uri kunshuka mana. Njye nkushuka mwene nyoko. Mwene nyoko njye nagushuka. Nyine ndereka ntunezerega ababurya abantu beza kenshi ntabwo baba bafite amafaranga. Ababi ni bo bayagera? Iyo mpamvu turi beza tukatwara yabuze se byo? Kigabo kigisha ko giteye inuza sicyo ariko humura. Nikiba kinuka mu kanwa kafe birahita birangira byose. Urashinyiriza. Ngagenda bitere parufe dore guhumura nk'iyena. Ndayitera agiye kuzana hano ihumure. Musomye ageze nka hariya kuri kete. Genda ari gukora ibyo nkubwiye. Nese urayitera ageze hano kugira ngo yumve yuko yaba ari gukiyitera. Nuko ndibugende. Ntawe umugabo cya mbere ni amafaranga. Nushaka ugende nk'imbata. Yo. Meze bite? Meze fresh. Ese ni planize gute sinakubwiye wowe? Nakubwiye ko ndi mu rugo kandi nyine dire zose ni tugomba kuzikorera. Mese nzanga iwanyu nta kibazo. Mese mu rugo hari abandi bantu ziba haba uretse njye na sister. None se umbebe wamukuye he bro? Wamukuye ku ruhande umuza nanga iwanyu sister wawe ntabwo yabibona nabi. Yabibona nabi? Eh, none si sister wanjye nakubwiraga mwana. Eh. Cyane ni cyugiye kuma se bro. Eh, yaba yemeye mana ngo yakwa nk'ikintu namubwiye. Wowe ngo ino wana usijana. Eh, wana mbona ngo yakunda amafaranga wawe wambe. Kuki? Mama sister wawe nambikiye ko namugira. Mana ngo nkwaye sister wanjye kubera ko ari amafaranga mana. Nge nkwaye sister wanjye kubera kuri inshuti yanjye nta kindi. Kandi niba wumva ari n'amafaranga yawe yagumane niba wumva ari n'amafaranga. Oya, sana kwa zoe wigiri nguwa nangi ndaji. Sawa urafte se? Mugiri nguwa bro. Sawa wigiri nguwa nangi ndi murugu. Sawa. Nusu tuwe? Tu
Yese ni waruhaze. Nta nareberaga hanze. Wabare uburyo mumeze mu masura yanyu nago. Nabona ko mwa mutahantu bameze gutyo. Okay, none se gutyo. Nashatse kuducyurira umutangiye kutwurira ije amafaranga yawe. What? Ari ese umuntu wambwiye ko mbona ari uri hano wenyine. Harashye ari muri tego ari tonga. Okay, sari yo mubwira ze vava dore ndi kwihuta bro. Nashye nyine gira. Kuza amafaranga ibindi byo nta kibazo kirimo da. Wowe ugira ubwo. Amafaranga nayo wewe banzuza n'umuntu ndebe uko ameze. Yego ni sister wawe wabimbwiye. Ariko se simeruka no kumubona. We naze ndebe uko umuntu ameze nimba kimeze neza. Yego ibihumbi 50 byinshi bro. Ari kuri yego ukorera na byo ntago bibundi bisanzwe bigurwa. Nabyo birahenze. Reka tuve muri ibyo ngibyo shaye. Shaye. Umvase. Umva kandi mani bro. Kwamubwiye kuriya nuko manzi ko mwizeye. Oya, uwahuko ikiza ni ukutambwisha byinshi. Tugomba kumenya ko njyewe amafaranga nyafite. Ahubwo naze nimba yiteguye wewe nimba nibintu ari fresh njyewe amafaranga ndetse nyaba. Bite bebe. Akantu ni sawa. Akantu fresh sana karaza kumwe. Agakize. Agakize. Bro, nakubwiye ngo iyo ushaka amafaranga ntabwo ujya wizamura cyane. Icisha make se. Sawa nawe. Eh. Ese bimeze bite? Bimeze neza. Eh. Neza n'amafaranga nayo ibindi byose. Wavuganye se? Izere ko gahunda. Ngona yawe. Ukubanza kwitaho bisanzwe. Cyane. Bro, uza wishyize mu mutuzo amafaranga uraza kuyabona n'ugira ubwoba. Nashamereza n'urese ndebo. Ata niwe ugomba gutanga komisiyo ko ibyo kurya byose niwe bigiye bireba. Shasha je neza n'amafaranga, zana n'ukajya ukina mu mafaranga akubwira umwana zana. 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 Sinjye mfite make. Zana hano. Ukajya umburanye. Ntugire ubwoba ngaya nanjye nsigaje na esanse numvaga modoka nsigayemo esanse nyuma. None se bro ugiye kugeza gute? Nyine man ngiye ibyanjye byarangiye. Sa rero comoka nanjye ndebe buryo ki? Comoke. So okay none ntabwo urabizi ko ibyo ntabwo byakunda. Cyangwa se umize izindi senkani none ngiye ngende mbenge imbonye ngende. Ah ah. Ntugire ubwoba. Kazi se kazi byo kugomba gukora so agasobanura. Shout. Eh? Okay. Arabije naga rumwe umwe ugiye ikibazo. Kuruka se tujye. Makenyi ni mfataniza. Nawe kambahere kizo basi. Oya, gihore nta kibazo. Eh? Tuza mu kibazo. Nyine tujye n'imbere nyine tujye n'imbere kizo. Kamande mvugana no akantu gato. Nese arahagiye so wawe. So. Nasa. Nasa kugira ikibazo. Ndumije cyo. Nasa. Nasa karama ya yarayibaniye. Nasa yuko. Kucyo ugira umutwe ufunze. Nasa mbwira. Nasa kugira ikibazo gusa ngo mu bwana si byo. Ikibazo se nakibura gute. Namba baza nahuye. Kigabo kimujyanye kweri. Shangira.
mushiki wanjye ndamuroshye kabisa kiriya gisaza noneho cyagenda kikamutera n'indwara ngo ndashaka amafaranga aha nagenda ubundi se aba yicaye hano mu rugo amara iki nagenda ajya amenya ubwenge ajye kuyakorera njye nigiye kuryama nanabitekerezaho cyane Chérie. Vite, on va couper le courant. Chérie, les femmes. Vite, on va couper le courant. C'est un guide, on va gagner vite. C'est bon, non. Urabizi Blair, nimba hari ikintu nicuza kuri iyi si ni ukuvukana nawe. Kuki? Blair, kuki uri umugome? Ubuse ni iki gitumye urengwa aka kanya ku buryo uhita ngiye kwicuza? Kuki uri umugome? Urashaka kunyica noneho kugira ngo usigarane ibyo data na mama baruhiye? Nicyo washakaga? Ese basize iki burabona? Ubuse iyo urabona atari ubusabusa, ubu basize iki ku buryo nacyandurira ngo? Niyo mpamvu ushaka kunyica noneho? Nakugeza n'aka kanya sinzi impamvu urimo uraho ngo urimo uraboroga aho baye iki ngo n'umbwira amagambo ngo iki ni nakoze Brian wabuze neza ko wa mugabo amerutse ko kujyana nawe ako se biro cyabigarura n'ibyarangiye amafaranga twara yariye kandi nawe n'ibyo mwakoze byamwarabikoze byararangiye ubwo nyine niba unushaka kongera gucudikana nawe mukurura byararangiye cyane nibwo bigitangira niba aragiye mu rukundo se n'uwo musaza abona kuzamushobora twashakaga amafaranga kandi ibyo mwakoze byamwarabikoze byararangiye twara yabonye n'ese ubwo urimo urarizwa ni ubwo wagiye ubunza imitima ya ziba ntunza niho Nibiki se ubundi mbwirana none? Uzi neza ko uriya mugabo afite sida? Uzi ko nagiye kwipimisha nkasanga yaranyanduje? None ya se kandi urabiye. Umva se. Ibyo uvuga ni ukuri se kandi? Wowe mushiki wanjye bagusanganye ngo iki? Kuri kwikinira wenda ndi muri gukina. So nimba ari nayo ubwo tugeze ku musozo tugeze ahashariwe umenya ko kiriya kigabo cyanteye sida ubuzima bwanjye bwose urabwangije hejuru y'ibihumbi 50 tutanaguzemo n'umufuka w'umuceri nzi naho yarengeye mbese urabishye wowe dusubire tujye kwa muganga tujye kwipimisha ubu turareba ugasanga njye ndi kukubeshya reka tujye ku wundi muganga wasanga ibyuma byaho byarapfuye ariko se urumva warwara sida oya ntabwo wakurwara sida ni ukuri ubundi wabonaga sate wabonaga adasa nayo ubona adasa na sida sidisite mbese ubundi wowe kuki wabyemeye yuko noneho ziba nsakuriza ako makosa nayo biriya bintu icya mbere cyo ntabwo nari bubikore ndi muzima yarabanjama ibi biyobyabwenge ngo inzoga ngo ibiki byose ese kuki ubundi mwakoreye aho wowe niba nari mfite ubwenge cyangwa ubwo nari bubyanga yaguhaye amafaranga ko buri kintu cyose namubwiraga yambwaga ngo nabishyuye nabishyuye nk'aho yari yishyuye inzira ijya mu ijuru nase bayigusanzemo se koko ziba mbaza byinshi ubu ngiye ngiye gukurikira ababyeyi banjye yakora Brian uri igihombo nigeze ngira mu buzima ariko reka uriya mugabo agira abana amakompiyuta ndaperereza naba n'abafite ndayitera umuryango we wose mpaka kugera ku wa nyuma kabonere nuru mwirimbe aho ubundi reka nkubwire kuki uri umugome bigeze hariya warangiza ngo ni inshuti yanjye wamabyiwe
Mwe turi nabise amafaranga yawe so yamariye iki cyangwa amafaranga 50 ni ibiki kuryo wagenda ukaryamana mushiki wanje byibuza nta nagakingirizo mukoresheje. Uranseka. Ngoki iki abandi saka kingiza bagakoresha iki? Eh ufite byinshi byo gukora kaka. Ese baka nkubaze base byo utabonagira umutima koko kubizi yuko inshuti yanjye ni gute wabo bizi yuko ufite sida warangiza ukajya kuryama n'umushiki wanjye n'agakingirizo. Kweli ni buzi ko twari inshuti. Yeah, I'm a parang and I have high imagination.